Hello everyone, mwese waba uri mu Rwanda, hanze y'igihugu, cyangwa se uri mu Burundi, mwese aho waba uherereye aho ariho hose, ndagusuhuje cyane. So hari système ya telefone cyangwa se amatelefone yose bazanye yo kuri message. Ni système yo kuri message, noneho ukaba ushaka nko kohereza umuntu SMS, uzifite nko kuri MTN cyangwa se kuri Airtel, noneho ugasanga simukadi yawe iri nko kunuza, iri nko kuri MTN, kandi SMS uzifite kuri Tigo cyangwa se kuri Airtel Tigo, cyangwa se ukaba ufite SMS kuri Airtel Tigo, ariko SMS yawe ivuga yuko igaragara yuko cyangwa se isevinze kuri simukadi ya MTN. Noneho ugashaka uburyo wabikora cyangwa se uburyo wabikosora, ariko ukabasha kuba utabimenye nyine uburyo ushobora kubitunganya ku buryo nawe ushobora kohereza message kuri MTN cyangwa se kuri Airtel ubihinduranyije mu buryo bworoshye, ariko ukaba utabizi. Niba ushaka kubimenya, ngwino unyegere ahangaha nkwereke uburyo ugiye kuzajya ubikora bitakugoye, nta ngorane zirimo, ni ibintu byoroshye cyane. Niba uri mushyashya ahangaha kuri uyu murongo, gerageza ukande subscribe, like, comment, ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Niba iyi video igufashije, ntubyihererane wenyine, gerageza uyisharinge abantu batanu, maze numara kwisharinga abantu batanu uraba umfashije kandi ufashije n'abandi. Let's go, twagiye. Tuzaza kuri SMS yacu, kuri message ya telefone. Ntimugire ngo ni message za WhatsApp cyangwa se message zindi, oya, ni message twandikiraho dukoresha simukadi zacu nyine, message duhabwa na dukura ku mayinite tuba twaguze. Ni uko nguko, nibyo ndi kugira ngo mbashe kubereka. Let's go, tuza no kuri message yacu. Umuntu udafite iyi application, iyi agenda ayidownloadinga kuri Play Store, ibihari. Uza hano kuri message yawe, uza hano kuri message yawe guys, ahangaha. Noneho twebwe dufungure message zacu. Nimushaka muzambwire uburyo mbigisha uburyo ushobora gushyira ifoto ku izina ry'umuntu, ukaba washyiraho nk'ifoto ibi bya Jean mu gihe iyo foto uyifite, cyangwa mu gihe wayimufotoye ukaba washyiraho izina ry'umuntu. Okay guys, noneho tudatinze, wenda tujya koherereza umuntu SMS. Uyu nguyu, uyu tujya kohereza uyu nguyu SMS, wenda hari ibintu runaka tujya kumubwira, wenda aze kutuzanira. Tuzaza hano tumukandeho nk'uku nguku. Ukimara kumukandaho nk'uku nguku, uku nguku ukuntu bimeze, reka tumakinge sure neza yuko aka kantu ntako baguhaye aka ngaka. Reka tumakinge sure neza yuko aka kantu ntako baguhaye. Niyo aka kantu batakaguhaye, ndaza kubibereka uburyo nawe uri buze kubitunganya. Niba bakaguhaye rero, uku nguku ukuntu bimeze aha ngaha, niba bakaguhaye uzaza ugakanda nka gutya. Ukimara kugakandaho, uzahita ubona aha ngaha, aha ahantu handitse ngo "switch". Uhite ukanda hano handitse ngo "switch". Ukimara kuhakanda, urabona yuko ari ngizi simukadi zawe, izi ngizi. Dore simukadi ukoresha ngizi aha ngaha. Niba ushaka kohereza SMS kuri Tigo, ubwo uzakanda kuri Tigo cyangwa se kuri Airtel Rwanda. Niba ushaka kuyohereza kuri MTN, akaba ariho ufite SMS, ubwo uzaza ukanda hano kuri ahangaha kuri MTN, ahangaha nuzaza ugakanda. Okay, noneho reka tumakinge sure neza yuko reka dutekereze yuko biriya ntabyo twabonye ahangaha, ko ntaho twabonye hano handitse ngo "Airtel Rwanda". Buriya hameze nk'uku nguku nyine, kandi ushaka koherereza ubutumwa uyu muntu, kandi SMS uzifite kuri MTN. Tuzaza dukande kuri iri zina hano hejuru, tuzaza dukande kuri iri zina. Tukimara gukanda kuri iri zina nka gutya, bahita bongera baduhereze "switch" ahangaha. Bakimara kuduhereza "switch" nk'uku nguku, uza ukande kuri "switch", uhitemo simukadi yo wifuza. Okay guys, noneho reka tubigerageze, reka dukande kuri iyo simukadi tugerageze turebe. Reka dukande kuri MTN twohereze ubutumwa turebe. Nyamuneka ube wakanze subscribe kugira ngo dukomezanye. Uhita usubira inyuma nka gutya, ko tumwoherereze ngo "amakuru yawe", "amakuru yawe". Ese handi wagiyeyo? Ese hahandi wagiyeyo? Amakuru yawe, ese hahandi wagiyeyo? Ushaka washyiraho n'agatangaro, nabyo ubishaka byashoboka. Okay guys, murabona yuko ahangaha Ahangaha ibintu bimeze fresh. Tujya kumwoherereza ubu butumwa, dukanda no kuri send. Ahangaha kuri send, hano handitse ngo SMS, tuhakande. Reka dutegereze turebe ko iyi SMS iri bugende. Reka dutegereze. Murabona yuko hano handitse ngo "Not sending, check guys". Ubwo nyine gutya barimo kutubwira yuko nta nuze dufite, nta SMS dufite ahangaha. Ndize ko guys urimo kubibona, ahangaha barimo kutubwira yuko nta SMS dufite. Noneho tugiye guhindura, dushyire kuri Airtel. Nitumara gushyira kuri Airtel, turebe ko iyi SMS iri buze kugenda. Kugira ngo tutaza kwirushya ngo twongere twandike, tuza dukandeho hano cyane. Tukimara gukandaho cyane, bihita bimera nka gutya. Tujye dukanda hano hejuru ahangaha, aha tuhakande, bihite byikopiya. Ubundi duhindure simukadi kwa kundi naberetse hano ku zina. Duhite tuza dukanda hano kuri switch. Ntabwo nshaka kongera kubibereka, nabiberetse kare. Dukande kuri Airtel, dusubire inyuma hano hasi. Tukimara gusubira inyuma, tuzaza dukande ahangaha. Dore murabona yuko ibya bintu byo twakopiye biri hano hasi. Mumaze kunyihanganira, murabona yuko bya bintu twakopiye biri hano hasi. Nubibura hano hasi, ubibuze hano hasi, uraza ugakanda kwa kano kantu. Sorry gatoya, ndimo kwakanda bigahita bisubira inyuma. Uraza ugakanda kwa kano kantu aka. Iyo ubuze iyi link, iyi ngiyi, iyo uyibuze iyi ngiyi, iyi link iyo uyibuze, uraza ugakanda kwa kano k'agasanduku. Uraza ugakanda nko gutya, ugatuza kwa kano kamagana agakayi aka ngaka kari hano aka, ukaza ukagakandaho, ugahita ubona link yawe cyangwa se bya bindi wakopiye. Utuza ukabikoraho nko gutya. Wamara kubikoraho, ugahita ukanda send, ugahita ukanda send nka gutya. Reka dutegereze turebe ko ubutumwa buri bugende. Okay guys, murabona yuko ahangaha ubutumwa bwese bugenda. Ndetse ko murimo kubibona, tubworeje. Dore ngino SMS Airtel duhaye, tubworeje ngo saa 7:23. Aka kamesaje ubundi, aka kamesaje aka ngaka, iyo bakohereje aka ngaka, kanze nkabereke, aka ngaka, aka ngaka, iyo bakohereje kano kamesaje, biba bigaragaza yuko SMS yawe yagiye. Hari n'abantu bajya bikora neza ku buryo ahangaha hano hasi aha hataza akantu kameze nka gutya, utuntu tubiri tuvivuye. No kuri WhatsApp, iyo umuntu yasomye ubutumwa ari on, cyangwa yari online, hazaho utuvi tubiri nka gutya. Noneho iyo umwohereje ubutumwa ukabona, kugira ngo umenye ko atari online, hazaho akavi kamwe nka gutya. Ibyo bintu nabyo nimushaka muzambwire mbibigishe, uburyo umenye ko umuntu ari online cyangwa se ko atari online. Okay guys, ni ibi ngibi nagiraga ngo mbereke 5 kuri 5. Niba iyi video igushimishije, kanda subscribe, like, comment, ubundi tujye tubana mu zindi video 5 kuri 5. Ndabakunda, ciao ciao, duhure mu yindi video.